Ngaruye inganzo nsobetse neza, ngaruye umutuzo kuri mwe mwese, mbaratira ibi birori mwahisemo kutwereka uyu munsi. Urugo ruhera mu gicumbi gicuze ituze. Ndi kubivuga, Emmanuel akamira amazi ngo reka kubivuga. Urugo ruhera mu gicumbi gicuze ituze, we cyitegererezo cy'urungano, kenyera uberwe kirezi cyiza. Mutima utemba ituze, mareba atatse neza, mubiri uhatse ubwiza, karabo kahebuje, shinjagira shenge. Uri umwiza mwari mwiza, rugero rwiza rw'abakobwa, wowe utarigize icyohe ngo ute umuco mwiza w'i Rwanda, shinjagira shenge. Kaze neza wo mukobwa mwiza, wowe Manuel yasengeye, asenga amasengesho amanywa nijoro, azamuka imisozi amanuka ibibaya, akubwira ukanga ukizuyaza, ariko uyu munsi yagutsindiye. Amashyi, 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 amashyi. Yo, ariko njyewe amarira ya Nyazigoma, agahinda kambanye kenshi. Natekereje ko mubyiyumvisha, ariko ni ukuri byanze. Ubwo Emmanuel yageraga iwacu bwa mbere, Divine yabanje kutubeshya ngo bariganye da. Bihata ibibazo, arambwira ngo barasengana. Mbega irungu, mbega agahinda. Mugeni wacu rero, nyogosenge yakureranye, mama yakureranye ubwuzu, nyogosenge aguhaye impanuro. Bene izo mpano zigira izawe, ndabona ugenda kandi data yabyemeye, ariko ngo agasozi kamanutse nk'akazamuka umugeni. Ariko Emmanuel we ubu mu mutima ni ibitwenge, nk'ubwo twe twamanjiriwe, ari kuvuga ngo udahari nta cyaba da, udahari yarwaye. Buri mpamvu ituma yishima da, buri mpamvu ituma abaho neza, shinjagira shenge. Vivi, uzi ko kuva Emmanuel akubona yishimye bihebuje, guseka bikaza ubwo, icyo afite ubu ni ibyishimo, buri mpamvu ituma yishima, shinjagira shenge. Ca bugufi ususuruke umurebe, agusoma agusanganiza imisago, maze umukande ingingo, abone ubutera kuka, abone ubuzuka rwose, abone ubutwengatwenga, shinjagira shenge. Emmanuel ngo udahari nta cyaba, udahari ni amahwemo, udahari yarwara, shinjagira shenge. Emmanuel yaranyarutse abwira iwabo, abona waje disi, abona utera intambwe.